komeza usenga Imana kugire neza kandi wowe urabizi ko utasenza aho uhagaze nawe utahashyizwe nuko Imana yavuze wahashyizwe n'ubukoryo n'ubugegera bwawe gatize mene dotayo gusenga everyday gusenga buri munsi nusenga uzanesha nunanigwa gusenga uzaneshwa senga bakunzi ba gusenga everyday n'ubundi twongeye kubashimira yuko mudahwema kutugaragariza yuko mukomeza kudukurikira kuri no channel yacu ya gusenga everyday tumaze kubona support mugenda mudohereza nini cyane muri iki gihe gishize twari dufite abantu bagenda ari bake ariko muri iki gihe turimo kugenda tubona abantu buri cyumweru mukomeza kutwereka ko mugenda mudukurikira mutubaza ibibazo bitandukanye ariyo mpamvu twongeye kubazanira nanone umumama twaje gusura pasteri ugiye kubanza kutwibwira ako mbere ya byose turabanza tumusabe abanza dusengere n'ubundi nkuko channel yacu ari gusenga everyday turabanza tugasenga mama turabakiriye murakoze cyane reka dusenga Imana data mu izina rya Yesu ndagushimye kuri Imana igira neza gushimye bw'imbabazi za n'ubuntu bwawe urukundo rwa ruhebuje waturinze kugeza uyu munsi warinze bene data bose badukurikiye izina rye reka ryubahwe tugushimiye akanya nkaka utugeneye kugira ngo tuganire kubw'ijambo ryawe dusabye imbaraga z'umwuka kugira ngo tuyobore kuko tudafite umwuka wera ntago twagira aho tugera twakwiyobora kandi twiyobe twatubaye byigenge rero turagusabye kugira ngo duce bugufi munsi y'icyubahiro cyawe kugira ngo icyubahiro kibe ari cyawe kiganze hose iminsi yose twizeye mu izina rya Yesu amen. Tubaha ikaze pastor ugiye kubanza kubwira abantu kuko n'ubwa mbere bakubonye kuri gusenga everyday ndagira ngo wenze ubanze ubibwire muri make yabo banze bamenye ngo ninde tugiye kubana ya murakoze cyane ndabashuje mu izina rya Yesu abadukurikiye ndumva abantu batanze ni bakeya ariko ntago ndi icyamamare umwana w'Imana nitwa n'umukobwa Epifani niyo mazina yanjye bwite aba mu byangombwa utazibeshya ukandikaho Fani abanzi mfite izina ry'ubustare bita Pastor Fani ryo banziho Fani ni izina bahina nyine rimaze igihe Epifani bahina nkaba ndi umupastor mito bita Getsimani Ministries nkaba ndi umumama w'abana batatu b'abahungu umwaka ndonsa noneho nkaba mfite n'abandi bana ndera benshi nkaba ntuye hano mu karere ka Gasabo hano ni muri Ruhanga mwadusuye mfite umugabo umwe nawe w'umushumba meta Pastor Gabriel turakorana mu itorero Imana iduhana umugisha Pastor umuntu akikubona wenda ku bantu bashobora kuzaba bakubonye bwa mbere kuri gusenga everyday arabona akabona ufite imvi ashobora kwibaza wenda ati kuki mufite abana twumva bari batoya kandi mbona musanga bo mukuzemo urakoze cyane izi mvi zanjye ni imitwaro y'ibibazo by'abakristo ntago ari imvi z'ubukure ni umutako witegereje urabona ko hano nta mvi zirimo uri imvi z'ubukure akenshi zikora urutanza ahangaha ariko izi ni umutako hano hejuru ni icyubahiro Imana yampaye gitangira kuza zagiye ziza bugubugu vuba bitewe n'ibihe umuntu agenda acamo noneho mu gihe nari nzifite benshi bakambira wazashyizemo kanta wazagize ute ariko umugabo wanjye arazikunda ambwira ati zizagume gutyo zimere gutyo ahubwo zihora ari umweru ko ndemera ngashaka shampoo yazo nkazimeshesha mu kugira ngo zihore zike numva ndi fier yazo ko ari umuntu duhura akambwira ngo izo mvi zawe kuko abantu bakora tentire y'imvi ibyo byose rero ikintu cyose kitubaho cyiza atari uburwayi kiba ari cyiza kiba kivuye ku Mana iba ari decoration y'Imana yadohere kuri icyo ngicyo numva hari ibintu ngira ngo nka bibiri tuze kuvugaho gatoya mereye kuri uwo musatsi wawe twa tumaze kuvuga imvi iki muri iki gihe dusanga hari ibintu abantu bagenda bapfa uhereye ku madini imyemerere n'imyizerere y'abantu igiye itandukanye ugasanga wenda niba umuntu ugasanga umuntu w'umusore ashyize aritoboje ugasanga ashyizeho tentire ugasanga hari ibintu amadini agenda atumvaho kimwe ugasanga hari amadisipline bagiye bavanga n'itorero ugasanga niba umuntu wenda n'urugero ashyizeho tentire ntago yajya gusengera mu itorero mu idini runaka kuko iryo dini ritandukanyijwe n'iri ngiri
n'ibyo bintu nyine n'izo discipline none nagira ngo wenda muri makeya nk'umuntu twagiye tubona ubizobereyemo uvuga ukuri kwinshi ese ubundi iyo witegereje amadini muri iki gihe ubona ugereranyije na kera ndabyibuka kera hari igihe hariho ububyutse ukumva ahantu hanahari ububyutse hari icyumba gishyushye hari dini runaka muri iki gihe tukaba twumva harimo icyo nakita nka saga reka mbyite gutyo nkoresha iryo jambo mu madini n'amatora atandukanye mwebwe mubibona gute ya urakoze cyane buriya idini rya mbere ntago ari amatafari ni umutima wawe iryo niryo dini nyakuri kandi rishimwa rimwe ari igihe twirengagiza idini ryacu ryo mu mutima ahubwo tukajya ku idini ry'ibifatika buri ikintu cyose gihindurwa bitewe n'uko wabwirijwemo ubutumwa iyo umuntu hari igihe umuntu aza akakubwiriza ashingiye ku bikugaragariraho inyuma ariko atashingiye kugira ngo akwigishe umene ku mutima buriya bibi tubwira ngo duhunge irari rya gisore buriya umusore iteka ari urwego azamukamo yewe abana banjye b'abahungu afite ukuntu azamuka kuvuga ngo iki ngiki numva nagishobora muri we yigiramo icyizere izi imbaraga zimurimo akumva ko ibintu byose yabishobora hari ukuntu njya muri siporo nko ku mugoroba noneho umwana wanjye mukuru afite imyaka 9 umukurikiye afite 7 noneho twagenda dutaha tuzamuka ugasanga umukuru agiye inyuma umutoya ari imbere ngo reka ngo tujye imbere ngo turinde mami ngo atagira ikibazo muri make jewe ndi mama wabo kandi ndi mukuru mfite imvi ariko batesheje agaciro k'imbaraga zanjye z'umubiri bo berekanye ko bashobora kundinda urumva bumva ko umwe ashobora guhagarara inyuma akandinda undi nawe akajya imbere akandinda bivuga ngo muri we ari cyo yiyumvamo mu buto bw'umuntu rero hari amakosa agenda akora iyo dukizwa ibyo twakoze cyane acyo uracyumva uvuga ngo iyo tutarahura na Kristo tuba turi mu mwijima nta kintu na kimwe tutakora wabyumvise bitewe n'uko urubyiruko muri iki gihe ruragenda rusatira ikoranabuhanga rujya mu by'ikoranabuhanga rukareba imico mu bindi bihugu kandi amaso yabo arashaka kureba rero uyu nagenda agashyiraho tentire agashyiraho direde ku musore umuntu washyizemo direde w'umugabo ni Nebukadinezari kandi Nebukadinezari zira direde zari igihano siko bimeze cyane none umusore ashyizeho direde kandi nta gihano arimo si ikibazo umugore niwe ushyiraho imishazo ku misatsi kubera ko ubwiza bw'umugore ni imisatsi sibyo ariko buriya abagabo Imana uko yabaremye ejo bundi nabonye ikintu cyasohotse ngo bagiye gukora ngo ni Mr. cye harya Mr. Rwanda ahubwo Mr. Rwanda nta mugabo mwiza nta n'umugabo mububaho abagabo bose ni beza ubwo rero umugabo icyo afite buni nta kintu yakagombye kongeraho nta kintu yagombye kongeraho uko Imana imuremye ibona ni mwiza haleluya ibona ni mwiza nukuvuga rero ngo nta kintu buriya hari n'igihe umuntu yambara umwambaro cyangwa akishyiraho ikintu kubera igikomere cy'ubuzima yabayemo niyo mpamvu rero uwo muntu we munyamadini ntago ugomba kumwereka ko icyaro uko yashyizeho direde cyangwa icyaro uko yashyizeho tentire ahubwo ugomba kumusanga ukamugaruza ubugwaneza ukamumenya icyatumye akora ibyo nusanga n'umubwira uti uri mwiza uri mu ishusho y'Imana kuko Imana yavuze ngo tureme umuntu ase natwe kandi uwo muntu yaremye bwa mbere ni umugabo niyo mpamvu umugabo nubwo yaba akennye ntiyatinya kurambagiza umukobwa kwa runaka kwa giti mu jisho ababyumva nubwo ashaka aba rwose ntacyo afite aragenda murambagiza kuko ni mwiza hari abakobwa mbwira ngo nkene umugabo mwiza ni umugabo mwiza se numeze ute umugabo mwiza n'ufite ibitekerezo bizima cyane ntagare ko gufita akazuru kwa izuru rinyororotse niribyibushye byose bivamo imyira nta kivamo amata babyumvise sufite amata imisaya miremire sufite amenyo ariyo yose ararya rero suko afite mu nda zero cyangwa afite mu nda uko Imana yamuremye ni mwiza umugabo agaragarira mu ntekerezo ikibi nuko
y'abitekerezo bye bidakwiye. Ukuvuga rero dutinda ku mahame n'imyizerere idafatika tukirengagiza agakiza k'Imana, kuko yo umaze kubwiriza uriya muntu biroroshye ko we ubwo atsindwa mu mutima bya bindi byose akabireka. Aho ngaho urahumva akabireka. Hari imyaka umuntu ageramo agasigara yumva n'amatatuwaje yashyize akumva yakoraho kubera ko hari urwego agezeho. Twese hari abajyaga bisharura, ibi nibyo byasimbuwe na tatuwaje, sibyo? Hari abajyaga bari ibintu byinshi bagendaga bakora. Kera bakataga amasunzu, utwo n'utuntu twose. Rero hari n'igihe umuntu akora ibintu bituruka mu mico cyangwa se mu gikomere cy'ubuzima abayemo, cyangwa kureba kuko uri umuntu muzima utekereza ntago wakwambara bura kwambara ipantaro ukayimanura ukayigenda uzamura utagataga, birutwa nuko wakwambara box ukajya mu muhanda ukagenda. Kuko na mbere ntacyo twambaye, Adamu yaremwe ntacyo afite kwambara, ahubwo ngo ugenda urwana no uzamura ugenda. Hari ukuntu bagenda akagenda ameze nk'inka cya dendo mu maguru. Kubera iki? Kuko arashaka ko ibi bibero bigenda bifata ipantaro wayikuyemo se. Ni ukuvuga hari ibyo twita, reka dufate aba social media influencers, aba bantu bakoresha imbuga nkoranyambaga n'abantu b'abasitari twagiye turira mu gihe cyashize. Ariyo mpamvu twitegereje nko muri iki gihe usanga hari ibintu birimo kugenda biba. Ariyo mpamvu turi gusanga nko mu gihugu cyacu ugasanga ibintu byahenze bakavuga ngo peteroli, kubera yuko ibi bihugu biri kurwana Ukraine n'Uburusiya, hari peteroli batwoherereza. None tugiye kuri ibyo bintu byo gusanga abantu ibintu twigana ni ibintu dusanga kuri internet cyane cyane. None bya influencinga cyangwa byangiraho uruhare rw'uko namaze igihe kinini ndi kubyumva, ababyeyi wenda ntibabyumve. Gusa wenda mbere yuko tugeraho ngo ndaza no kukubaza ikibazo kijyanye wenda no kubana bawe gatoya. Ese igihe wazabona umwana wawe wenda numvishe bakiri batoya, wenda arashaka kwishyiraho tatu, arashaka hari ibintu ashaka gukora mu bugimbi, uzabifata gute? Ya urakoze. Icyambere ntabwo agakiza ari umurage, agakiza n'ak'umuntu, kandi nabivuze umuntu akizwa icyo yakoze. Kuko uyu mwana wanjye ntabwo akijijwe, kuko we ari mu gakiza k'ubuntu, ubuntu bw'ababyeyi. Kuko giye mubyaye ndi umupasiteri na sari umupasiteri, ariho arakura muri Ekodemi, ariho arakura ajya mu masengesho, ariko ntabyo azi. Kuko nibyo bareba no muri televiziyo barareba, birizamo za authentique nizo bariho bumva, indirimbo za gospel nizo bumva. Ariko uko agenda akura azashaka kumenya. Umunsi yageze we inshingano yanjye niyo kumurera no kumutoza. Uko ngenda mutoza we azajya agenda ahitamo. Nagera muri cya gihe ari muri interina, aho agiye guhura n'abandi bana batakure mu muryango wa Gikristo, bari mico bazamwigisha. Icyo nsabwa nge ni ukuba hafi y'umwana wanjye, nkagumya nkamwigisha. Ko ntabwo bivuze mu gihe nzabona yahuye na bya bindi ko nzamujugunya, ahubwo nzamugaruza ubugwaneza. N'ubu ngo bivuga butumwa twe dukora ivugabutumwa ryo gusanga babandi boroheje ko twe niwo muhamagaro wacu. Vuga ngo tujya kubwiriza wa muntu umusinzi, umusambanyi, wa undi ruharwa. Iyo tumubwiye ngo ni muzi, baza no muri korari rwose, uko bahimbaza Imana, uko baririmba, niko agenda ubona. Uwaje ipantaro igera hepfo agenda azamura buhoro, uwaje afite imisatsi yarakaraza agenda yogosha buhoro. Kwera uko agakiza kagenda kinjira muri we n'ubutumwa bwiza bugenda bumwemeza, butsinda icyaha muri we, agenda asobanuka. Ukamushyira muri buriya itorero ni ibitaro. Hari umuntu uza bakamuha utunini tudukaruma, hakaba n'undi ujya muri urgence, hakaba n'undi uhabwa igitanda agaturamo. Geje ubu nagiye gushyura abarwayi kwa muganga, araho twasanze maze mu mwaka ari we yishyuzwa $1,000,000. Urumva uwo nguwo yatuyeyo afite n'agasafuriya. Rero hari n'uwaje agahita akira. Rero mu rusengero pasiteri aba agomba kwihanganira izo ndembe zose, mukozi w'Imana zikaguca imbere. Wowe ikibazo nuko muri iki gihe dushaka indembe, tubona indembe irembye nitagira amafaranga, idatura itagira icya 10, iyo niyo ndembe. Ariko indembe
iparika ifite inganda iyo si indembe iyo ngiyo Imana iragukunda ariko iyo ni indembe ifite igisebe cy'umufunzo uwo rero kuko atanga ashyigikira umurimo ntago tumubona nk'indembe ariko tubashije gufata iriya ndembe yaje isinze inkurumogi igenda rwose ivuga amagambo mabi iyo tuyihinduye ivamo umuvugabutumwa mwiza. Uvuze kuri icyo kintu bita ndeba hari nk'iyo ugiye mu nsengero zitandukanye usanga umuntu ukuriye wenda iterambere ukuriye inyubako ni wa muntu wa mugani waparitse nk'uko wabivuze. Sinzi niba wenda iyo bagiye gushyiraho bagendera ku myitwarire ye ngo bamenye ngo wenda akijijwe gutya bamushinga iyo mirimo. None ugasanga nko muri iki gihe hari ikintu kiri kugenda kiza ugasanga bari gufata abapasiteri batandukanye abagiye babwiriza kera bari mu mwuka w'Imana bakavuga bati kuko atigeze yiga wenda kaminuza agomba gusimburwa n'uwize. Icyo kintu cyo ukibona gute? Ya urakoze cyane wenda icyo ndibuze kubanza kuvuga nukuba wenda kuba ashinzwe inyubako afite kashe nta kibazo ibyo cyo ntacyo bitwaye kuko nabishingwe kuko nabura azayongera no muri ministeri ya Yesu yarafite Yuda ntabwo yarakijijwe buriya yarafite Yuda rero yamushinze umufuka ahubwo ikibazo nuko uyu muntu uba ufite kashe wize bamushinga ivugabutumwa n'ibintu byose bipfira niho bipfira kuko uyu ni umuha ubuyobozi ukamugira pasiteri uyu kuko ugendeye kuko yize kuko afite kashe azayoboresha kubera ko azashaka kuyobora agendeye kuri management yize ariko ntabwo azayobora ku by'umwuka kuko ntabyo azi wabyumvise ntabyo azi niyo mpamvu mu itoro habamo Imana harimo intumwa umubwirizabutumwa umuhanuzi n'umushumba uyu mushumba keshi ntago bisaba ngo abe yarize Imana ihamagara umuswa ariko ikamutegura ntimukoresha ari umuswa ba Petero barabaswa ariko irabategura basigara nabo ubwabo bakora kuko hari ibanga riba mu itorero ry'umwuka wera uyu mwuka wera yamaze kumwakira ntago agendera ku mashuri kuko dufite umuntu abantu bize ari ba dogiteri ariko batagira ijambo kuko byose byamara iki kuba uri dogiteri uyobora za ministeri cyangwa ibigo runaka no mu itorero ugatanga ibitekerezo ariko kubera ko muri wowe hari ubwenge karemano udafite wagira mu rugo rukakunanira sibyo aricyo bimaze kuko ndi Bibiliya ivuga ngo umwepiskopi ari we muyobozi w'idini agomba kuba ashoboye gushumba abo mu rugo rwe itorero rya mbere ni mu rugo ngo igihe cyose baguhaye itorero atari domene yawe wica byinshi uzimika ugendeye ku marangamutima yawe icya kabiri uzakora ibyo ushaka kuko ntiwigeze utsindwa umutima ngo wihane umenye kuko umwepiskopi hari ibintu bimuranga ntabwo agira abagore benshi ntabwo akunda impiya ntabwo ari umunyarukoni ashobora gucumbikiraho mu rugo rwe yani magambo si umunyabugugu rero aho ngaho niho haba ikibazo nawe kuba wafata umuntu kuko afite amafaranga nta kibazo ariko kibi nuko babaha imyanya y'ubutambyi imyanya y'ubutambyi irihariye umwanya w'ubutambyi twese washaka umubitsi akaba yarabyigiye gashaka sekreteri aba yarabyigiye tuno mu itoro dukenera abaroya abavoka nibyo nta kibazo yarabyigiye ariko nta gukeneye umuhanuzi w'itorero ngo abe yaragiye kubyiga cyo cyumvise are niho amakosa ari hava yo wimitse wa muntu ukamwimikira amarangamutima niho aza akafata Bibiliya itubwira umusore w'imyarum akiri muto yari yaragiriye neza Isera yagiriye neza Dawidi uwo mwami yahimye akiri muto noneho agisha inama urubyiruko rugenzi rwe abari bo bamugira inama afata babasaza abima agaciro bamugira inama baramubwira ati so yabanaga n'abantu gutya avuga ati muzehe genda arangije afata rwa rubyiruko rugenzi rwe arugisha inama aramubwira ngo niba so yarakubitishaga
scorpion agahera ka scorpion ngo uzabakubitisha iki niba bakubitisha agahera ngo uzabakubitisha scorpion bivuga ngo uzabakanire. Izo nizo nama rero tugenderaho kandi itorero riyoborwa n'umwuka wera tukavuga ku ndimi zitari Cyongereza zitari Gifaransa. Umwuka wera kamanuka tukaryama tukarota. Uyu musaza Bibiliya ivuga ngo ntugashingura imbago za kera. Bagendanye ihamya ngo bagendanye ihema ry'ubuhamya y'ishushanyo cy'urusengero bazubaka. Bagenda bari herere kajya kuva kwa Mose, Imana yeretse Mose iragenda rigera kwa Yosuwa riheza kugeza ubwo Dawidi ubwe nako kugera kwa Dawidi riragenda ryubakwa na Samson nako na Salomo. Bivuga iki? Bivuga ko bari bafite amakuru babwiwe n'abasaza. Ariko twebwe uyu munsi ntago tuba dushaka ko abasaza batubwira we muzehe ibyo ntibikibaho. Ejo hari umuntu nabwiye nti ndumva shaka ko dusubira kuvuga ubutumwa aho bwa kera. N'umunyamakuru abwiraga twongere dusubire hirya hahandi ubutumwa bwatangiriye. Nabwiye nireka gatoya muri uku kwezi kwa gatanu Imana ishoboza tugicyangugu hahandi. Hari abantu bakivuga babandi bavuze ngo tweretswe amashanyarazi ataraba, tweretswe telefone zitaraza, iri koranabuhanga rero ridukoraho. Dusubira handi dusanga abantu basengaga bapfukama ku karagwa amasaha 24 bakuzura umwuka wera bagasangira byose. Yego kuruta ko uyu munsi turiho dusenga tuvuga ngo Imana iguha umugisha kandi nshonje. Yo komeza usenga Imana ikugire neza kandi wowe urabizi ko utasenze aho uhagaze nawe wicu utahashyizwe nuko ari Imana yavuze wahashyizwe n'ubukoryo n'ubugegera bwawe. Nanjye nicyo kibazo mbona nyine muri iki gihe usanga wenda nuko navuze natanze urugero rw'umuntu wenda ushinzwe inyubako dusanga hari amadini atandukanye reka mvuga amadini no wenda uraza kudutandukanyiriza idini n'itorero. Yego ugasanga mu madini atandukanye barafata umuntu bakamushyiraho wenda akaba ari uza gushumba reka mbyite gutyo tumwite wa mwepiskopi wa kera. Akaza badashingiye yuko hari kuko gusa afite wenda nk'amashuri akaba ari cyo kintu kimuzanye aho ngaho. Bagahindura bakavuga ngo kugira ngo umuntu azaze wenda kuyobora idini runaka agomba kuza wenda harize kaminuza reka mvuge gutyo. Noneho barangiza bakavanaho babandi beretswe bya bindi bya kera ayo mashanyarazi bavuga gatari yaza bakamushyira ku ruhande. Nk'icyo kintu wowe ukibona gute? Ya urakoze ndagisobanura mpereye ku gusobanura idini n'itorero. Kuko ni rusange idini dikwigisha imigenzo n'imihango. Wabyumvise? Umusamariya ahura na Yesu yeretse Yesu imihango n'imigenzo y'iwabo. Abayuda n'abasamariya ntibasangira. Niko byari bimeze. Yesu aramubwira ati yaba waruzu gusaba amazi niwe nyiri ibyo byose. Abayuda n'abasamariya byara amacakubiri. Umuyuda ni nkuko uyu nguyu wavuga ngo n'umututsi, umusamariya n'umuhutu. By'iki gihe iyo ni propaganda yazanywe n'abanyamadini batatubwirije Kristo ahubwo baje inyuma y'idini bikingirije idini n'ibyanditswe byera ariko bitera bifite icyo bishaka. Idini iteka rero rishyiraho imihango n'imigenzo ariko rikora business. Kuko idini ryubaka ibitaro, idini rigira amashuri, idini ritanga amasoko, idini ryubaka amazu rikagurisha, ntago ritangira ubuntu. Wabyumvise? Idini rikavuga ngo idini hari abari byigeze kurimba ngo idini rasenye. Idini ryazanye ikiriziya rikazana gereza rikazana ibitaro by'abarwaye bo mu mutwe. Uzi icyo bishatse kuvuga? Vuga ngo nutatuyoboka turagufunga, nugera muri gereza bikagucanga turakohereza indera ubasazi. Ariko kuko nyuma y'idini Imana yabonaga y'ubwayo komisiyo yabahaye batayikoze, yahise yongereza n'itorero. Itorero n'ububyutse, niyo mpamvu itorero riba hangaha. Hari abantu benshi buzura umwuka bari muri gereza
hari abarwayi bakira bari mu indera mu bitaro by'abasazi ariko bagize gute bahuye n'umwuka wera bagahinduka abo ngabo kwece uko umwuka wera akuvana aho ngaho. Idini rero ryaraje ry'ubwaryo riduha imihango yaryo ariko niryadutandukaniriza n'akarande na gakondo z'Imana zacu twasengaga, ahubwo biranje biraza birasambana birivanga bibyara akazuyazi. ubu turi mu kazuyazi nk'ubu nkubajije ngo usenge wa mwango rusenya kwa Gitwaza nakonya ngo usengera hehe ngewe nduwo kwa Masaso usengera nsenya kwa Padiri sengera heze nsengera hana modern yavuga ko ari umukristo ntago avuga ko ari umukristo. Ikindi nabandi nabo bamenya ko batubwira ko kuba umukristo ariko mfite ifishi cyangwa ko umukristo nuko ntanga amaturo. No, umukristo tumurebera ku mbuto yera. Idini rero rigira amahame kandi iyo wisha amahame urahanwa ugafungwa kuko idini rigendana na gereza. Buriya madini menshi abari mu niyo mpamvu abamo bagusaba ko ugestaringa bakagusaba n'umwavoka. Akubwo umuntu nyine abantu wenda bazanye idini bagenda bigana n'ubundi ibintu biri muri Bibiliya ugasanga n'ubundi ibyo bitaro barabyubaka bakavuga yuko niba Bibiliya ivuga ngo bafasha imfubyi n'abapfakazi hari abantu nabo bavuga yuko bafasha siba bari mu wenda tuvuge niba reka twifashe nka kiliziya wenda n'urugero haba hari igiturisho bavuga ngo wenda cyo kuza uyu no matoro yacu kwijya muri kiliziya n'amatoro yacu kibamwe ariko ntabwo Bibiliya iratubwira ngo intumwa zasangiraga byose nta mukene wabagamo ariko ngo abizera bose bazanaga ibyo bafite bakabiha abadiyakoni bakabigabanya buri muntu wese bijyanye n'uko akennye ngo intumwa zigakomeza kubwiriza ubutumwa bwiza. Ntabwo intumwa yivangaga mu maturo wakumvise uyu munsi intumwa biragoye ko yashumba intumwa uyu munsi muri iki kinyejana turimo irashaka guhabwa amaturo n'ibyacumi kandi ntawe yabwirije gusa uko duhuye nkagusuza apotre Imana imbaze yego mituro se ukarimo nituro ntiyakubwirije ubutumwa sibyo gusa kugusakuriza gukiza stress umuhituro ituro abana bagasanga nuko yambaye imyenda y'idini ntago icyo cyerekana ko iyo ni imyambaro y'abanyedini kuko umunyedini iteka yambara imyambaro y'idini yarangiza agahabwa icyubahiro muri rubanda. Itorero rero umushumba w'itorero aca bugufi. Nkunda kugeranya umushumba ushumba intama n'umushumba w'inka. Iyo uragira inka utega umutwe zikakurigata iyo kurigata iba yishimye kandi nawe unezezwa yuko iyi ntama yawe inka yawe iri kurimo ariko dufite abashumba bahagaze nigiye kwirigata ikubita umugeri kagenda ibandabanda ukajya kwitaho bati mushumba yarankomerekeje. Mushumba ubereye gukomeretsa intama cyangwa ushinzwe kuzigarura mu cyanya. Ni ukuvuga rero ngo uyu muntu iri dini rikora amahame yutayubarije abakozi abayakorera bo na abakozi kuko ukorera mu idini arahembwa we arahembwa umukureho saleri aracaho ajya ahandi ariko umushumba w'itorero cyangwa se itorero ubundi ni umutima kuko uciye bugufi mutangira ubuntu kuko mwaherewe ubuntu nta kiguzi bosi wawe n'uyu nguyu kandi iyo ukora neza urahembwa. Imirimo rero ryatorero ntabwo Bibiliya itwereka ibitaro ariko itwereka ko nshobora gufata ibyo negeranyije nkajya gusura umurwayi mu rugo rwe. Nshobora gufata ibyo negeranyije nkajya gusura umupfakazi nkasura imfubyi. Naho ibitaro noneho niba ari imirimo myiza nibatuvurira ubuntu. Nicyo kibazo nyine aho gukenanye nayo gukiba. Niba ari imirimo myiza kuko niko wambajije urabareza abanyamadini bene wanyu. Niba ari imirimo myiza bakabubatsa ibigo reka abanyeshuri bigira ubuntu. Sibyo?
kuko tubona leta yifite ibigo byayo za nasare bigira ubuntu kishyura udufaranga duke ukabona ko wishyura udufaranga ariko ibigo by'abanyamakuru byiza iyo rero ni imico mibi niyo ituma abantu batariho bakizwa niyo ituma tutongerwa bizera kubera ko pasiteri ibyo akora abikora nka bizinesi ejo bundi hari umuntu twaganiriye arambwira ngo afite mushuti we yafashaga umuntu wasengaga aramufasha akajya amufasha mu yari hanze akamweza amafaranga yo kwishyura inzu kurya utuntu twubukiye aramubwira ati rero shaka ikintu wakora kandi ijambo ry'Imana bavuga ngo ntukigisha umuntu guhora umurobera ifi bwo cy'umwigisha kugira ngo nawe yirobere aravuga ati shaka ikintu ukora umushinga ntago ushyigikiramo wenda ejo bundi nzananirwa ariko ukore umushinga noneho nanjye nguhe support ati nzakubwira fora yamubwiye business yo gushingira urusengero mwaranjira mubwira ati rero ati hano muri iki gihugu ntuye ntavuze ati ibintu bya church biragenda ni yamubwiye none bya church biragenda unamutega amatwi ati jewe mbonye nka miliyoni zinizi nakodesha ahantu ati hari umusore ufite impano yo guhanura namuha rasiyo nkamwishyurira n'inzu amafaranga ya naya 20 ahagije ubundi twajya tubwiriza atukabona abantu baraje akabahanurira business ya church iragenda business ya ki ya church uwo rero yayishinze uyu yirebye ugira ngo ni church ariko si church ibyo rero nibyo byo byica ubutumwa bwiza abo nibo baseseye rwihishwa baro basenya umurimo w'Imana abantu bose babonye ko pasiteri bose ari bisikoro babonye ko amatorero yose ari business ariko Imana iracyafite ibindi 7,000 itarapfukamira bayari abo bari muri wowe bari muri no rubyiruko ruhe ruhaguruka mubo tugiye kubwiriza ntukangwa nuko ari umusinzi ntukangwa nuko ari inda yaruharwa numubwiriza ubutumwa bwiza akizera Imana azahinduka kandi azakora hari igihe uku kwigana rero kwaba basaza bari birukanwa bakimika bize cyane kandi biri matorero yose no madini hari naho bagenda bose babimura no nimvuga amatorero n'amadini nayo ubwayo hari amakuru yamba mbifiteho tubona ikigero tubona ubwo abisirayeli banze kuyoborwa n'Imana baravuga ngo turashaka kumera nk'andi mahanga natwe dukeneye umwami Imana ati mwashaka kumera nk'andi mahanga ndaje mbahe Sawuli mwene Kisha azabumvisha bituma indogobe zase ziburajya kwa Samweli kugira ngo amwumvisha amakuru y'ubwami aragenda ariko Sawuli yarategetse kuko yaravuye mu byifuzo by'abantu ko Imana itamushaka akora amarorerwa kuko arabo twimika kuko twe tubashaka bakica byinshi ariko kuko umurimo ari uw'Imana yakuyeho Sawuli ishyiraho Dawidi we yimikishije amavuta abo bose nubwo yatandukanyije amavuta Sawuli yimikijwe atandukanye nayo Dawidi yimikijwe amavuta yo mu ihembe Sawuli yasuzwe amavuta yo mu keso rero twese imbere turabashumba turabakozi b'Imana ariko uko twahamaga nuko twimitswe biratandukanye kandi mu bwami kuko danyabango bahinduye benshi kwa bakiranutse bazarabajyana nk'inyenyeri biratandukanye uyu muntu hari abamukurikira bazaba bari bagenda muri Gehinomu ari mpamvu nkunda kuvuga ngo cunganwa n'agakiza kawe wowe ngo nugufasha gushyira amahame no gushyira kukuyobora ariko naga azakugeza mu ijuru kuko hari abantu baba baraho bari barabashumba ariko hari ibyapa biyobora abagenzi kikabwira ati kuva hanga kugera Rwamagana ni birometero 2 kandi kitarajyayo cyangwa ugasanga kimeze nk'itiyo izana amazi tukoga tukamesa tugake ko yo ikagenda ikahindikazana urubobi rukaba umukara ntiyiyoze we ni wa muvuzi uvura abandi ntiyivure we ni wa muntu ubwiriza ubutumwa akavuga ati Imana ijya neza mwihana ibyaha kandi we atarabireka usanga urashaka kwigisha ngo nimukora ibi nibi
muzubaka neza kandi wowe rwarakunaniye nisizo nama ujye utazihaye wabyumvise aba abantu bajya kuraguza kuba pfuma ari mu nzu y'ibyatsi arimo gushaka ubukire kandi n'uwo nawe ugiye kumuragurira nawe ari mu nyine by'abapfurirwa arabapfuma wabyumvise nukuba uburiya nukora ko ntago abantu bigeze babwirizwa ubutumwa bw'ubwami babwirijwe ubutumwa bwo kuza kwa Yesu kwakira imigisha iyo ubwirije ubutumwa bw'ubwami uramubwiriza agahinduka iyo ahindutse ahabwa isezerano uhawe Imana iri binyuma yo gusohoza Imana yahamagaye Aburahamu akiri Aburahamu imukura mu gihugu cy'iwabo cy'abakorodaya kwa Setera aho deho Aburahamu yafashaga se kubaza ibigirwamana aravuga ati uyu muhungu imbaraga afite yazikoresha nkorera buri Imana iraturekare byaha tubamo buryo twirukankamo n'ishyaka dufite ko nari mfite ishyaka mu kubajisha ibigirwamana no kubisigisha amarange ko nari mfite ishyaka ryo kubyiruka inyuma ariko ndashima Yesu wamvunjiye ni ukuvuga ngo iramureba iramubwira ngo ngwino iva kwaso iramuzana ikimara kumuzana imuha isezerano imuhindura izina imukuraho Aburahamu imwita Aburahamu imuha isezerano aho yavuganiye nayo ngo ahubaka igicaniro cyitwa Beteli ahubatse igicaniro Imana abwira ngo nzogeze izina ryawe nzaguha umugisha uzagusabira umugisha azawuhabwa iyo duhawe isezerano iri sezerano rishoreranwa no guhindurirwa izina wowe Imana yaguhinduriye izina aho ukandagiye hose bava mu nzira ntabwo urinda kwisobanura si ngombwa kugendana amakadi wagera ahantu wabona bataguhaye umwanya ugahita ukura amakadi mwambonye ibyo ntacyo bivuze mutambuke ngene nanigirije ingoro mutambuke mumenye ko ndi kaci ushobora kuguhagurukira ariko ntakubashye nabyo urabizi nshobora kuguhagurukira nakubashye ariko agakiza twahawe karaguhindura kagatuma ucya kakaguha igikundiro kaguha ikibengukiro igatuma iyo wabengutswe n'umwuka wera n'Imana n'amafaranga araza iyo witanze nta kintu na kimwe Imana itagusubiriza hahandi rero akeshi twaratandukiriye dushaka kumera nk'andi mahanga ariko Imana muri iyi minsi irashaka kongera kugarura igicaniro cyayo niyo mpamvu usanga abantu bimika abantu nk'uko basoza babakuyeho iyo akuweho akabona atari bubone ka gashara yabonaga ahita nawe ajya gufonda utundi nkatwo none iyo agiye kurifonda rero ntago ryo ryubakira mu ivugabutumwa n'izina rya Yesu Maria kuderivere tanga miliyoni tanga 1,000 n'iki ndagukura imikosha kandi katarifu y'ibyo akora kugira ngo uzuje kugura ese nabundi mbere wenda yuko dufata conclusion y'iki kiganiro ubundi ngenge nibaza ikibazo ushobora gusanga hari wenda tuvuga amadini nubwo wenda ntajikunda kubona amatorero cyane ugasanga twese dufite Bibiliya yera niyo tugenderaho ariko ugasanga hari amadini wenda arenga nka 500 twese tugendera kuri Bibiliya ariko ibintu batwigisha biratandukanye ubwo no kubera iki ufite Bibiliya aho ngaho mufungure muri telefone zanyu Bibiliya tuganire gatoya tugiye kureba impamvu Bibiliya ari imwe ariko ugasanga abantu benshi barayivuga gutandukanye biragutangazamo gakeya ariko wihanganemo ariko ndabizi ko ubizi urabariza abandi reba mu Baroma ibice 10 kuri ijambo buriya nta nubwo ari ngombwa ko abantu bose tusome ibyanditswe byinshi buri ijambo rimwe ririhagije ubuso ibyanditswe byinshi ni umuswa Abaroma ibice 10 ugende ku murongo twageze ku murongo wa 10 14 wa 10 n'uwa 14 kuko umutima ari wo umuntu yizeza
akabarwaho gukiranuka kandi akanwa akaba ariko yatuza agakizwa. 14. Ariko se bamwambaza bate bataramwizera? Bamwambaza bate bataramwizera. Kandi bamwizera bate bataramwumva? Bamwizera bate bataragiye gute? Kandi bakumva bate ari ntawe wababwirije? Bakumva bate ari ntawe wababwirije. Wongera kuri uwo mubwiriza wumve. Somera 15. Yego. Kandi babwiriza bate batatumwe? Babwiriza bate batatumwe. Nkuko byanditswe ngo mbega uburyo ibirenge by'abavuga ubutumwa bwiza ari byiza cyane. Mani gumugisha. Ubu nta gusobanukiwemo icyo nshatse kukubwira. Icyambere umuntu wese Bibiliya nimwe n'ubutumwa ni bumwe. Ariko uburyo twabwirijwemo buratandukanye. Uko nabwirijwe niko giyewe nzigisha. Niba narabwirijwe nkigishwa gukubita icyaha no gutsinda icyaha, nanjye nzigisha ku cyaha. Wabyumva, itorero ryacu rishingiye ku gusenga. Nta kintu na kimwe twumva yuko kitasubizwa kivuye mu gusenga. Twizera ko ibintu byose wabisengeye byose bisubizwa. Nukuvuga ngo uyu muntu niba ngewe narabwirijwe ubutumwa, uwambwirije akanyigisha gutinya icyaha, umushumba wanyigishije yanyigishije kumbwira ngo jya ubwiriza ubutumwa utagendeye ku mafaranga, iyo wabwirije neza urahembwa. Antoza kujya mva Kicukiro nkajya Kinyinya n'amaguru, nkava Kicukiro nkaza ku Murindi n'amaguru ntasabye tike. Anyigisha kwihana, anyigisha kutarobanura ku butoni. Umukene n'umukiri imbere yanjye bakaba umwe, kandi nkibwirizwa ko umuntu wese agomba kubanza akihana ibyaha. Nibyo nzagenda nigisha. Ariko niba muri ubwo ngo ngiye narabanje nkababarirwa ibyaha, nkaguma mu itorero, nkarerwa n'itorero rikankuza, nkahaguruka nkajya mu ivugabutumwa, byanga bikunda nkahabwa igihano mu ikosa nakoze, ngahanwa, nkicara, cyarangira bakankomorera, nkakomeza ngakora, nkaba umukristo, bakankura ku rwego nabwiriza nkajya kwigisha Sunday school, nkava ku rwego rero nkabanyanja kukoza tuwarete, kandi sinitotombe, nkakomeza nkahakura kugera igihe mahere umwitero. Nzatandukana n'uyu muntu. Wowe ari izina ryawe twande? Jado. Jado uje mu rusengero. Jado kuko uzi gusoma Bibiliya, ndavuga ngo ujye umwigisha. Urasomye. Jado ndakubwiye nti kwera ko ufite umwanya, genda unyoborere abicyumba cyo kwa gatanu. Uhakuye impano yo kubwiriza. Ugize ubwirize muri Nebature. Urazamutse. Ngo kubwiriza mu mibyizi. Mu matera mu mibyizi. Urazamutse. Ngo waye kubwiriza ku iteraniro rya mbere ryo bita iry'urufunguzo, ntemera ko ari urufunguzo. Urumva iteraniro rya mbere. Urufunguzo utuzende wadadinze Imana, umutima nda udadiye ko Satani buri munsi dusenga bawongere bafunga, twongere basenge bafunge. Ni ijambo rya mbere. Ni ijambo rya mbere riyibanze, nta ry'urufunguzo Satani ufunga. Uraribwirije. Geze ku rwego noneho ngewe nagiye mwivuga butumwa, ndavuga Jado uzajya ubwiriza, uno uyu munsi uri bubwiriza iteraniro. Ubukurikiye uzaza wareza gatuza n'amakositimu zawe tujya gushaka taye. Jado nubwiriza ugakora amakosa nkaguhugura, uzahita uvuga akansuzugura amavuta. Upfobeje amavuta yanjye, upfobeje icyubahiro cyanjye. Aho uzasigara igihe umushumba azaba adahari kuko wabwirije bakagukomera mu mashyi, none batangire kukubonamo ko nawe ushoboye. Uko niko Dawidi, abagore bavugaga ngo Dawidi yishi inzovu, Sawuli yishe uduhumbi. Bazanira intambara hagati ya Dawidi nande na Sawuli. Ukora niba utangiye gukomera amashyi mwarimu cyangwa evangeliste runaka,
niba watangiye gukorwa wavuga ati ize mene dotaye kumva uratangiye guhanura akavuga ati tuzi ko byane wamanuriye byasohoye uhita uvuga ati yo nanjye ndi umuhanuzi tangire kujya ureba wumve ko ushoboye icyo gihe wa wundi naguhugura uzati wansuzugura amavuta ngese sinabishobora ariko hari ibanga abantu batazi wahagara mu iteraniro ukabwiriza wanahanura pe ariko ntiwashumba itorero cyane ubona uruje duri umusore wanyu ugakora akazi ugahembwa ugaharasiyo mama wawe n'abashiki bawe kuko ari wowe ukora ugasanga na mushiki yagutereye n'ipasi yagwanagure n'inkweto ukagenda ukajya mu kazi ukagaruka ukabikora umwaka ukicara ngo ubuse niba mpaha mu rugo wa mama nka bakantereye ipasi bakanyubaha inshingano zanyu z'urugo nzikora ubu ngiye nshatse umugore sinarwubaka ntago warwubaka ntago warwubaka kuko kujya kubana n'uriya mugore utazi mama wawe umuba nka mama akakubaha nk'umwana ariko uriya mugore atuye muri wowe kuko ahagamye muri ariko mutazi ko ahagamye muri mwe wabyumvize uyu mugore uhagamye muri mwe niwe uzakuvuguruza aho mama atakuvuguruza rero ukibwira ugera niwe ugerayo bikakunanira ugasenya n'itorero rero ushobora gukora ibyo ariko kujya kuritangira uburyo uyoboramwo abantu bwa bugoryi wahaniwe ntiwemere nibwo bwa burumbo reka mvuga uburumbo nibwo uzimukana ugatangirana muri uwo murongo w'itorero aho uracyumvise noneho aho rero we kuko afite icyo ashaka niba yarwaniye icyubahiro itorero rye zaryubakira ku cyubahiro nugikoraho out akwirukane niba mwarapfuye amaturo kuko abwiriza bakitanga bagatanga menshi ntumuhe azahera mu umutumirwa wa mbere amubwira witangisha wa kabiri uze washatse byanditswe bivuga ko gutanga ahandi dukeneye kwishyura iyi sare kandi nawe urabibona mu wa mbere akaza yigisha gutanga akaza yigisha gutanga maze ubundi agahagarara imbere akabwira ngiye Imana yamaye umugisha gute ariko muti ngiye iki ntago nyemeranye n'abapasiteri ba pastor ubundi ubwo ribarikira ijambo ry'Imana yaje kubwira nyine nasi wowe wambajije ariko sindongo so n'ibyo wambajije kuki bayatangira bose hari amatorero hari n'utu business kuko itorero nirihindura abantu ariko iri ntago rihindura we rirabasenya we araje arakwereka ranjorova arakwereka za vewe utarakwereka ibiki arakwereka wari kwibi byavuye muri wowe watangaga ugatanga nako ukenyereyeho warakwereka ko mukennye kuko mudatanga ariko wakize kuko atanga ariko iyo ugiye kureba aho atanga ntabwo atanga ku mukene n'umupfakazi uraho ahubwo atanga ashobora kwikura isaha aha isaha ni nziza iranahenze ariko iyi saha heta nyihereza uyu mubwiriza butumwa uri ubwiriza impamvu nyihaye Jado uri ubwiriza ni ukugira ngo Jado yongera amavuta yo kwitangisha kuko iyi saha ni inyitanga ndahita mbona izirenze iyo natanze wabonye politiki ndahita nyibona nimwanga nkahita mvuga ntanze imodoka yanjye muyigurishe mwubake urusengero kandi nike uvuga ngo urusengero ni visionnaire ntanze imodoka yanjye akakumve kandi nyitanze muri iri torero kizanyereka kutanga nuko uzatanga kwa Fani mudasengana uzajya gutanga mu rusengero kwa Jado uri ugikodesha ukigwagwana no kwishyura kuko umukunze kandi ukunze umurimo w'Imana tanganyo kimwe cya kabiri gende wubakeyo oya nzaza kwa runaka kuko afite hari na kamera nyinshi n'intanga harunda atavuga yo disi mushumba tanze isaha ye ariko abatanze amasaha ni mu ntera amakofe ndiho ndatanga example nta yatanze isaha yo nanjye ndaje nkoherereze uzabona isaha nziza agahita abona indi yo atanze telefone ye umushumba asigaye nta telefone nta telefone no ubwo n'ubufarisayo uko rero niko amadini menshi yubatse uvuga ngo yahagurutse hariya afite ikimubabaje ngewe mba mu butayu bw'ubukene naciyemo
bw'inzara nagiye gukodesha ahantu njyana akababura njyana nafite akaresho njyana n'agasafuriya njyana itavuga ni mana ikintu cya mbere nzabanza nkarya numvaga nshaka nzagura ikiro cy'inyama nzitogose nzirye zitogosheje umva nashakaga inyama ako zigize gute zitogosheje narazitogosheje ndazirya numva ndazihaze n'ubu narazihaze mfite inkoko urazumva uko zivuga zose ndabaga nkarya ariko icyo nshatse kuvuga uyu nawe haguruka agiye ahantu kuko hari icyo ashaka dufite amatorero yubakiye ku cyubahiro niyo mpamvu uzasanga kenshi nk'amatorero ava mu itorero runaka ugasanga umuntu yavuye hariya ngo Imana yamuhamagaye ko ajya kurekora doctrine afite niyo ryatorero avuyemo nose yaguhamagaye ite niba yaraguhaye umuhamagaro ntabwo agomba kwimukana biriya ahita agira nk'akana hinduraho nyine nose Imana ninjajwa Imana ni umubiri wagutse ubusa umubiri wayo wawurya ukawumara ni ukuvuga ngo ifite n'ibiguhagurukije ikaguhagurutsa kugira ngo ujye usengera abarwayi izaguha igishushanyo ariko niba icyo muri ADPR uzaba uvuye kwera kwigomeka niba icyo muri Getsimani uzaba uvuye kuko wanze wabonye ibyiza byo muri Getsimani wanga kuhaguma kwera ko amategeko no kuguhugura ntubishaka nawe uri umugabo uzimukana bya bindi bijyana kwigeze kugira kajyaga dufite icyangombwa cy'ibitaro bimwe tujya nayo tugemurayo abarwayi no tuza kugira itsinda havamo umuntu umwe avuga ati nzajya mbaha litiro 10 y'amata mujye mutanga hariya kuko pasiteri ntabwo yajya mu bintu byose ari nawe ubu ngubu byinshi nsigaye mbyiberamo noneho mfata itsinda umwe ndamubwira aya mata n'izi mbuto ko nibyo twe badusabaga ujye ubijyana kwa muganga n'abandi bagezeyo urumva bafata wa wundi baramuduteranya baramwikubira bamaze kumwikura ya mata bakajya bayanywa buke bafata cyangombwa cyacu baragifotoza kuko tumaze kumenya ko byagiye batugara icyangombwa cyacu ariko barafashe fotokopi bafata undi munsi baba ariwo bajyana bakajya bagemuramo amata bya bindi byose nabo biyubakira uwo muntu we yashagaga inzira yinjiramo nawe akore Pastor Gabriel Pastor Fanny yariko mubona dusa gutya buriya marinete atuma agukinga ubukene ntagira umenya ubukene bwawe kandi Paul avuze ngo dufite ibyo kurya n'imyambaro tunyurwe nabyo umwambaro ugatuma kandi wenda imyambaro niyo duhabwa n'abantu byose n'abantu baduha nawe rero ukavuga uti nanjye biriya nabigeraho nanjye ndumashaka hari abantu bakunda amavuta y'umuntu ariko watazo yaciye noneho bageze baragemura ubwa mbere ubwa kabiri ubuyobozi buraduhamagara batese ko twabahaye umunsi uyu mukaba tubona mwarahinduye bari kuri gate ndabwira mwarahinduye baza kwanga ati baza uyu munsi uyu n'uyu twabaye kuwa 4 none abandi baza kuwa 3 ndaperereza ntabwo ari twebwe nibagaruka uzampamagare bageze kuri gate rero noneho barabaza ati mwebwe muri abangaba ndati ni twebwe rwose kuko nta byangombwa bafite ko bashaka kugendera mu byangombwa byacu none amamagaye igifata moto ndagenda mbageraho ngeze kuri gate bambarambona bati aba bantu turashaka mugire ngo mubasinyire niba ari abanyu yo bamenye urabura na nyirahuku ivuye kunywa amata y'umwana mu nzu ukuntu gicaho kinyonyomba ko nabanyonyombe arashaka hari ahantu ashaka kumenera kugira ngo agire ahagera ariko ntashaka kubica mu nzira zitarizo nsoza umuhamagaro umera nk'ibishyimbo imbuto ibishyimbo iyo byeze turabibika igihe kigeze tugiye gutera turabijonjora siko kubijonjora cyangwa kubitoranya dukuramo ibinini byiza by'indobanuro ibyo by'indobanuro rero tubishyira hehe tuba twarahinze ubutaka tukabishyira mu butaka ntago iki gishyimbo gishobora kwera kigifite uruhu rwacyo
kikimeze nka kwa kundi kijya mu gitaka cyagishwa kikavaho bwa buntuza bwabwo bw'umubiri buzima bwabwo bugahombana mu magambo kikabora iyo kipfuye rero gishibukamo umumero uyu mumero rero wera imbuto nyinshi wera ibishyimbo byinshi tugasarura bishatse kuvuga iki twese abahamagawe turi benshi nawe muri kamera yawe warahamagawe kuba ufite iyicano yawe iyi ni caci yawe warahamagawe kuba uzi gukora akazi kawe warahamagawe mucuruzi runaka mu byo ukora warahamagawe muri ministeri ukoreramo warahamagawe hanyuma rero gutoranywa hatoranyijwe abahamagawe ni benshi ariko abatoranyijwe ni bakeya gutoranywa bagenzura baguha ni nko kuguha ibizami ukora bakareba urwego rw'ubumenyi ufite imana ijya idupima ikadutoranya yarangiza kudutoranya ikareba urwego tugezeho iyo rero imaze kubona ko urwego tugezeho ntirekeraho niyo mpamvu tujya mu kazi tugakora ikizami cyo kwandika ariko tukanabazwa n'ikizami cyo kuvuga ni ukuvuga rero ngo ibi dutoranyije turavuga cyane turavuga ku ndimi tuzi no kubwiriza tuzi rwose ibintu byose ariko rero dore hariya gushyirwa mu butaka ni ugupfa twaratoranyijwe imana iradutuma kudutuma rero imbere y'umugabo ufite amafaranga kandi nkennye igiye kureba rero gupfa kwanjye niba narapfuye ku mafaranga cyangwa ku busambanyi kuko nisanga ntarapfa ntabwo iri bunkoresha aha muhumve ntabwo iri bunkoresha irebe ko napfuye ku irari irebe ko napfuye ku moko niba napfuye ku moko ntabwo ni n'umurimo ntabwo ndi bujye gushyiramo abantu nshingiye kuri ibyo hahandi cya gihembo kiba kiborera iwe irahapfira niho nsonzera niho nambariye ubusa niho ncurirwa uriya mumero rero niho noneho ishyize ku karubanda gukorera muri ya mpano iyi mpano y'umumero niyo igiye kwera imbuto nyinshi iyi mpano impaye niyo igiye kuzana abantu ku bwami rero dufite abantu bahamagarwa hanyuma bagasimbuka ntibatoranywe barangiza kudatoranywa kuko yabanenze kuko kwa Dawidi kwa Yesayi imana yagaye babahungu ba Yesayi ihitamo ataba nabagaye rero ari abantu babazi ngo barashoboye imana ati nakugaye rero kuko babagaye kandi birirwa bagendana Bibiliya bazahita bakwepa hahandi ho gupfa batubwire ko bakennye kandi ni karande ziwabo zabakenesheje si umuhamagaro aho rero nagera hirya niwe uzakora amakosa niwe uzareba ko Jado afite arangije kwiga afite ari umucuruzi ufite amafaranga niwe azahita kugira protokoli azahita afata Manuel amuhe kuyobora abagabo kandi ubwo urugo rwe arwubatse ku mutwe ese yazigisha abagabo iki kuko afite amafaranga aho rero bano bimika kuko afite amafaranga niwe agaruka akajya muri korari agasambanya twadukora liste wowe wabuze amafaranga y'umusanzu nzayakwishyurira aho rero navuga ati genda ndashaka kukugurira agendeye ku ntege kubera umwanya afite niho mwo musanga abapasiteri asambana pasiteri bamufungiye kubera kwiba bamufungiye kubera ubwesikoro kuko ntago yigeze aca hahandi ngo abanza apfe kuri kamere acyazwe namara gutyazwa agire aho rero niho amatoro mese ashamikiye kunda atari amatora y'abanyamihamagara akoze murakoze pasiteri none se ubwo twagira abantu inama dusoza inama ya mbere ni uko abantu nanone subira hejuru aho kuri icyo cyanditswe usome ku murongo wa 9 n'uwa 10 wa 9 n'uwa 10 niwatuza kuwa 9 niwatuza kanwa kawe yuko Yesu ari umwami ukizera mu mutima wawe yuko Imana yamuzuye uzakizwa wa 10 kuko umutima ari w'umuntu yizeza akababwaho gukiranuka akabarwaho gukiranuka kandi akanwa akaba ariko yatuza agakizwa bivuga ngo agakiza se nakuriya muntu ndi imbere
nakanjye inatuza akanwa nkizera umutima wanjye ko Yesu yazutse ari we mwami w'umukiza w'ubugingo bwanjye nzakizwa ninyizwa sizashingira ku migenzo y'idini idini na adresse ahubwo idini rya mbere n'umutima wanjye naho bababyeyi bagirana conflit n'abana kubera batari kumva ibintu kimwe umwana ari kuvubuka nza mu gitondo hagati aba bantu bakijwe bakuze ndababwira mbwira n'abana babo ko bagomba kumva bagakurikirana ababyeyi bana bane babasuzugure ariko nawe n'umubyeyi we agafata umwanzuro wo gusengera aba bana kandi akagira umwanya wo kubigisha kuko n'imyaka bagezemo iragoye kugira ngo bumve ariko hamwe isengesho rigira imbaraga rishobora kuzasanga wa mwana hahandi rikamuhindura undi wa kabiri ushingiye kuri bene wanjye ni wa mwana wavukiye mu Gakiza nigeze kubivuga uyu mwana nzagerageza guhora mwigisha si nuko wenda uriya we ntiwanamwishinga ntago hamwishinga ariko si nuko izo hano harimo abakuru harimo abakobwa bakuru bari muri 18 umukuru undi mufite hano afite 28 urumva abandi ni 18 19 20 gutyo ni ukuvuga rero abo bakobwa n'abandi bahungu baza hano bo bareba izo ndirimbo bari ukuntu bazirebamo iyo bazireba ariko bo muri bo bano batoya bakinga amaso yabo bagahita bavuga ngo mukuremo ibyo bintu bo bareba hirya niyo bijemo bahita bapfuka amaso ariko uriya mutoya apfuka amaso agize ati urumva we arashaka kureba ariko arashaka no kutabireba ako mukuru we apfukaho byose ni ukuvuga rero ngo we ndacyamwigisha kumwereka izi ndirimbo n'abaziririmba ni nk'uko yutoboye cyangwa ukaba ufite ibintu ku musatsi uri umugabo bahita bavuga ngo barakwikanga kubera ko n'isi barimo ntabwo tubibarenganyiriza ariko kwigisha ni uguhozaho kuko numva ashaka kuzajya mbigisha no kuba bigisha ejo bundi barambwira ati turashaka kureba abantu bajya uko bajya muri piscine koga nitugende tabajyana uko babibona kuri televiziyo bashatse kwirohamo uko babibona bariko babyitumbukizamo ndabwira nugwamo arakwica babanza kumwigisha koga ni nako n'Agakiza gasabwa kwanza kwigisha umuntu ukamutoza agakura iyo akuze hari igihe kigera nakubwiye ngo hari igihe azajya kwiga uyu munsi bariga bataha ariko ejo bazajya muri interina najya muri interina azahura n'abandi bana mu yindi miryango hari byo bazamwigisha niba mwigisha ningirirwa amahirwe cyambere cyo nkora nuko abana banjye mbagira inshuti babyeyi mugira inshuti abana banyu anigiye mutaba inshuti zabo ukabuzi ko wamuhaye telefone bihagije kumuha amafaranga bihagije cyane cyane nk'abagabo bagabo ari ukuntu mutita ku bana banyu b'abahungu ukicara ngo abana ngo abahungu ugasanga bikundiye ba nyina mpamvu bakunda ba nyina ni ikintu uko nyina muha affection ariko we mugabo ni wicara n'umukankamire ukamuganiriza ukamwibutsa uko mu buto bwawe wari umeze ko nk'ubejo bundi muri iki gihe twibuka jenoside mu cyunamo umunsi wo kwibuka abana bararebye ubwo bari bakangutse ngo muhungu jenoside ni iki kubumvaga indirimbo none ndababwira mugende mugure papa wanyu ababwiye amateka ya jenoside nk'umuntu wabibayemo baragenda baricara ngo tubwire aricara arababwira noneho barabisobanukirwa kuko yabibaganije mu mateka nanjye harandi mateka yanjye mbabwira nukuvuga rero wowe bisaba ngo nubwo umwana agiye nukuvuga ngo agaruke tubinshuti tumenye icyo twamuhaye tumenye icyo yajyanye n'icyo agaruye tumenye hari igihe umwana ajyana nkaje ngo nagaruye bike ntamuhaye ni indi yagiye ubwo nk'abantu babimenye najya kora nkasanga coke mu ntoza kuki wayizanye wayikuye nkamugura utubazanye tutari twawe niho ubuzima bwo kwiba butangirira ugenda rero umugariza mu gihe nanasenga nkavuga ngo mana uzandindire mu gihe kiri imbere ari uzanderera rero ntago twatera amabuye uwo bigezeho ahubwo twamufasha gusenga buriya kubyara abana n'umwana uva kuwiteka ariko burya Imana niyirera ni nayo mpamvu no mu rushako uko byose mbigendanamo ijambo ry'Imana rivuga ngo urugo n'amatungo bihabwa n'ababyeyi ariko umufasha mwiza ava kuwiteka rero ubu umugore ntabwo aza kuko umuhanuzi
yeretswe nta nubwo aza kuko baguhaye ni pasi harya oya niba ari pasi sinzi uko babyita urugo rwubakwa nuko warebye ugashima ugakunda iyo hajemo amakimbirane bavuga ngo narakunze umugabo udahagarara ku ijambo yavuze ngo amenye gukemura ikibazo ufite ikibazo ntabwo nyoko bukwe akubakira nta nubwo nyoko akubakira nta nubwo inshuti n'uwo mukorana akubakira uko rwubatse siko azarwubaka banza umenye umugore wawe umwiga umumenye n'umugabo wawe umwiga umumenye ntabwo umugore wawe azakuvura ibikomere nta nubwo umugabo wawe azakuvura ibikomere ubwo mwese nushaka ugendeye kuko uyafite amateka nk'ayanjye na association muzamugiye gukora ariko nkunda mukandukire ako byose bizava he bizava kuko umenya nanjye nkakumenya n'abana bacu twige kubamenya igishya kiri muri twe mbere ko utaza umuntu banza umubaze niki cyabiguteye murakoze Pastor nubundi nkuko cyane yacu twabwiye twitwa gusenga everyday no gusenga buri munsi dutangira wadusengeye nubundi wenda wakongera ukadusengera dusoza niba nta kindi kintu cyo ko ya murakoze ndabashimiye kandi abadukurikiye nkuko wahisemo ugakora subscribe kuri channel ujye umenya ko ugomba guhora usenga buri ibyo twumva nibyo tureba nibyo duhitamo niba wakuye ukoze subscribe wagize inshuti wakoze inshuti inshuti wabaye inshuti y'iyo channel menya rero ko ari uzajya ukura amakuru ukamenya no gusenga murakoze cyane nanjye unkurikiranye ushobora kumbona kuri Pastor Fanny official niyo channel yanjye nimero za telefone ubundi ntawe nyakunda kubijyamo ko ntago mbanje kwiyamamaza uzishira hariya wowe ku giti cyawe ko bishaka utabikoze nabwo nta kibazo Pastor Fanny official iryo nivuga butumwa cyane nibyo nshyira imbere kuruta ibindi bintu byose ariko ntacyo reka nzibabwira ubundi dusenge ni 0788612604 reka dusenga Imana Mana y'icyubahiro Mana dusenga umunsi ku wundi uko bwije nuko bukeye ni wowe data wa twese nubwo isi yatunaniza ikadukamurika duca intege ariko uzahorana natwe ibihe byose tugushimiye rero kugira neza kwawe tugushimiye urukundo rwawe tugushimiye ko twitaho tugushimiye ko turinduka turindira n'abacu karinda abana bacu karinda inshuti zacu karinda igihugu cyacu abanyarwanda karinda abatuye isi yose ndagushimiye Mana kubw'ibyo byose nsengeye abantu bose bakurikirana gusenga TV mwami Mana uko bahisemo gusenga buri munsi bakizera wowe gusenga ko ari wowe biragije bakabaza ibintu byose bituruka mu gusenga umuntu duhanze amaso mu izina rya Yesu reka muri iki kiganiro akuremo kubohoka reka mwami wanjye akimara kubona iri jambo rihembura umutima we abashe gukira indwara zose mu izina rya Yesu uhembure amatwi ye uhembure ibyimviro bye uhembure umuryango we umusumana ndamusenge kugira ngo abana bataremeze neza bagaruke ingo zabo zitazubakize zigaruke itorero ryo mutima wa mwami wanjye ubakire ku rufatiro rwa Kristo mwami ndagushimye kuri Imana ikomeye mu izina rya Yesu Kristo nsabye nizeye amen amen gusenga everyday gusenga buri munsi nusenga uzanesha nunanigwa gusenga uzaneshwa senga